byukuri guhora twivuza imiti bishobora kutazatanga umusaruro nko kwivuza ibiryo. Uyu mutsima uteranya neza amagufa, nk'uyu wa kabiri wo uteranya amagufa bitewe nuko harimo n'ururenda rwa gombo, hanyuma iki gikoba kigakoreshwa iminsi 21. Uyu mwanya tujye kuganira ku kamaro ko kurya imitsima, imitsima ikomoka mu binyampeke. Hari aho dushobora kuyita imikati, abandi tukavuga imitsima, cyangwa se ibintu byose bikozwe mu binyampeke bifite gahunda ijya gusa, ndetse turavuga no ku gikoma gishobora kutuvura. Tubahaye ikaze rero. Ubundi muri rusange hari ibimenyetso biranga bigaragaza ko umuntu akeneye ibinyampeke. Ibyo bimenyetso ni ibimenyetso n'ubundi biranga ko ubwonko bumerewe nabi cyangwa se bushonje, kuko bo inshuro nyinshi ubwonko bumerewe nabi aba ari ugusonza kwabwo. Icya mbere ni igihe wibagirwa ibyo wabonye cyangwa se wumvishe. Icyo gihe uba ukeneye rwose gukoresha ibikomoka mu masaka, ibikomoka mu ngano, ibikomoka iby'ifarini ukabyibagirwa, ahubwo ukajya mu buro, warangiza ukajya mu bigori, ukajya no mu muceri wuzuye. Igihe umuntu arakara ubusabusa, ndetse n'igihe umuntu avuga icyo atagagombye kuvuga, mbese akavugagura cyangwa se akavuga ibintu imitagihe, ashobora kudidimanga agatinda kuvugaho gatoya cyangwa se akihuta kuvuga, no kubinjajwa nabyo cya Kinyarwanda gikomeye kuri bamwe, bishobora kuba ikimenyetso cy'uko umuntu afite ubwenge budahagaze neza. Ikindi, igihe umuntu ahangayikishijwe n'ibyoroheje, hari igihe umuntu atubura ingorane kandi zari zoroshye, ariko noneho n'izikomeye hari igihe umuntu ashobora kuzigira iziciriritse. Icyo gihe ubwonko buba buhagaze nabi kandi bukwereka ko bushonje, bukeneye kurya. Ikindi, igihe ufite ibikomere byanze gukira, urugero ufite imyaka 60 ari kujya wiherera ukarira yuko hari ibintu byakubayeho mu myaka 40 ishize, icyo ni ikibazo, ni ikimenyetso cy'uko ubwonko bumerewe nabi. Ujya umenya ibyiza kandi by'ukuri ariko ukananirwa kubihitamo, ibyo nabyo bibaho. Ubundi kugira ngo turyoherane, abantu turyoherane, sosiyete ibe nziza, ni uko iyo umuntu amenya icyiza akwiye kugihitamo akagishishikariza abandi. Ariko hari igihe ubwonko butindagira, umuntu akanabisobanukirwa akamenya n'icyiza, akumva yanamanika urutoki ngo agikore, ariko bikanga guhitamo bikananirana, icyo gihe ubwonko buba bushonje. Ikindi kandi, igihe hari ikintu ushaka kureka kikakunanira kandi ubona ari kibi kibangamiye ubuzima, nabyo ni ubwonko buba bunanijwe n'inzara, ujya unanirwa kugendera ku mwanzuro w'umutimanama wawe, icyo gihe nabwo ni ikibazo. Uhorana ubwoba, ntujye utinyuka niyo uri mukuri. Igihe kandi uhorana amaganya ya nzabaho nte, nzapfa, abana banjye ubu kandi no kuri uyu musozi baranyanga, banza banandoga cyangwa barandogera, mbese ibyo bintu byo guhora mu ntimba n'amaganya ni ikimenyetso cy'uko ubwonko butamerewe neza. Ikindi, uhuzagurika mu byo ukora kandi ukajya wivuguruza mu myanzuro, kabone nubwo ari wowe wabikoze, nubwo ari wowe wabishyize mu bikorwa, ariko nawe ubwawe ukivuguruza, noneho ubwonko bwawe rero buba bushonje, ubukeneye umutsima, ubukeneye ibikomoka mu binyampeke. Reka duhere ku mutsima w'ubwoko bumwe, ni ibigori, ni uburo ndetse na porridge. Ayo ni amafu yose avanze. Uburo bukwiye kuba buri munsi ya 1/2 ku bigori wakoresheje. Porridge nayo ikwiye ko umuntu umwe uzajya umugenera ikiyiko muri iyo fu. Noneho dore uko uri bubigenzura. Koresha amavuta ya elayo cyangwa y'ibihwagari aribwa ari mabisi byaba akarusho. Fata ibiyiko 2 by'amavuta, noneho ushyire mu isafuriya, namara gushyuha ushyiremo agatunguru, ibyo ni ibisanzwe ku batetsi. Noneho kuko amavuta yashyushye washyizemo n'agatunguru wagaraguye neza, kura ku ziko kuko amavuta yashyushye, noneho usukemo andi mazi watetse ku ruhande yabize ashyushye cyane. Noneho nyuma ushyiremo yafu yawe nakunyu kugira ngo biryohe birumvikana. Noneho uteke witonze ku muriro uringaniye, utinze ku ziko, kandi uzajya unyuzamo ujye wongera upfundikire, wongere warike gutyo gutyo,
ugerageze koroshya ukugenda ushya ni kuzagenda ukomera kuzarinda ugeze aho ushya neza. Numara gushya rero urawukuraho hanyuma ubuserve nkuko bisanzwe. Noneho ibi byo kurya bizafasha ubwonko ndetse n'ufite ibimenyetso byose twavuze yabariye neza akoresheje umutsima utetse gutya. Ashobora no kongeramo utundi tuntu tugiye dutandukanye. Yego, ariko ubu buryo bw'ibanze habonetsemo buri bwoko bwari amafu, kabonekamo turi atuvuta, kajyamo na gatunguru n'akunyu. Icyambere birahumura, ikindi kandi biraryoshye, ikindi biravura. Biryoshye bivura rero, bivura ubwonko neza. Uburyo bwa kabiri bwo kuzahura ubwonko bwacu dukoresheje ibinyameke. Ni ugufata n'undi ifu y'ibigori. N'umweru ni ya yindi isanzwe, n'ibigori twashesheje. Noneho dufite na gombo eshatu na karoti eshatu, ibitunguru byo ni bibiri, turaba dufite na poireau, turaba dufite amavuta yerayo ibiko bitatu, tube dufite n'ibiko bibiri by'umutobe ariko w'indimu, tube dufite n'amata akomoka mu bimera. Ucyumva uko kuntu bivanze uru ruhurirano ukuntu ruba rumeze, ku baganga no kumva neza iby'impagarike y'abantu, murumva ko iri funguro ni ryiza, riruzuye kandi ryavura, koko ryavura impagarike muri rusange kandi ryavura n'ubwonko. Dore uko bikorwa rero. Nyuma yo gukata izo mboga urazishyira mu mavuta nyine mu isafuriya, birumvikana nk'uko gukaranga bigenda kose, ugaragure upfundikira kugeza ubonye zihonze zitangiye gushya. Wirinde ariko kuzishya cyane kuko wirinda kuzishya cyane. Noneho usukamo akunyu n'umutobe w'indimo, noneho usukemo na yafu y'ibigori, vanga kugeza bihindutse umuhondo, uje upfundikira, wongere upfundure uri kuvanga nuko. Nyuma noneho usukemo amata, ya mata meza akomoka ku bimera. Ushobora kuba wateguye amata ya soya ku ruhande cyangwa se amata y'ibimera ufite bariyo ukoresha. Iyo uhiye rero ibyiza byinshi ubu bironkeye umuryango, ubu bihaye umuryango. Dutunzwe n'ibyo turya. Mu by'ukuri guhora twivuza imiti bishobora kutazatanga umusaruro nko kwivuza ibiryo. Ibiryo twariye tukaba twizeye ko bisobanutse bikungahaye. Nk'ifu ni ibinyameke byuzuye, ni ikinyameke cy'ikigori cyuzuye, nta gatimatima k'imbere kavuyemo, nta n'uruhu rw'inyuma rwavuyemo. Iri funguro rero riri bufashe iki? Yaba ryari n'irya mbere, yaba n'iri rya kabiri, uyu mutsima uteranya neza amagufa. Nk'uyu wa kabiri wo uteranya amagufa bitewe n'uko harimo n'ururenda rwa gombo, ariko n'uwa mbere ufashe amagufa kuko harimo n'uburo. Noneho utera gukura neza kw'abana mu nda kuko ukize kuri proteine, kandi zikinjira mu maraso mu mubiri neza bitagoranye. Proteine zo mu bigori harimo, umvishe ko twakoresheje soya nuko. Noneho kandi umugore wawuriye ahorana umunezero kubera ki? Harimo iki kinyameke cyitwa ibigori. Ibigori bitera umunezero ku bantu bakunda kubikoresha. Noneho umubyeyi akajya yishima, agaseka, akabyara umwana nawe wishimye bitewe n'umunezero yamuteye ari mu nda. Ariko ku bakunda gukoresha isukari bo, ku cyimbo cy'umunezero haza uburakari, haza umujinya, kuko ibitabo bitubwira yuko isukari itera kwijima mu maso. Ikindi kandi ku bazajya bakunda gukoresha imitsima yombi nyine, bizabarinda depresiyo, bibarinde indwara zo kubura ibitotsi nijoro. Hari igihe umuntu aba ageze mu myaka runaka anyiza akagira ikibazo cyo gukunda kubura ibitotsi nijoro, saa cyenda akaba yakangutse, saa munani se bitewe. Icyo gihe icyo kibazo uzagenda ugikemura gake gake mu kurya ubu bwoko bw'imitekere gatatu mu cyumweru. Ubwonko bunaniwe buzakira, umuntu urwaye stress kuko iyi mitsima irwanya stress bizagenda bigabanuka. Iyi mitsima irwanya intege nkeya zigaragara mu mibonano mpuzabitsina y'abashakanye, urwanya ibibazo byose bishingiye kwigogora. Kuko ibigori, n'abana bakiri batoya cyane bakwiye guhabwa ibigori, kuko ibigori bifasha igifu bigafasha n'amara kugogora neza. Umutsima nk'uyu nguyu wongera ubushobozi bw'ubwonko, urwanya ibura ry'amazi mu nda umwana yogamo mu gihe umubyeyi atwite. Uyu mutsima kandi ugira uruhare mu kugabanya urugimbu rubi, ahubwo hakiyongera urwiza, hanyuma umuntu ntaganzwe n'umubyibuho w'ikirenga. Ariko ikiyongereho cyiza
nuko uyu mutsima utera igikuriro yaba ku bana batoya yaba abangavu ndetse n'ingimbi bitewe nuko ibigori birakuza bituma umuntu akura uburyo bwa gatatu noneho rero bwo gukoresha iminyameke ho tugiye gukoresha igikoma cy'iminyameke igikoma nacyo gishobora kuvura turavanga gutya ni igikoma turi bubone kuri page ya 49 mu gitabo cyitwa tumenye kwivura volume ya mbere n'iya kabiri turavanga ibirahure 16 by'ifu y'ibigori tuvange n'ibirahure 8 by'ifu y'amasaka tuvange n'ibirahure 4 by'ifu ya soya uku kuvangisha ibirahure wowe ushobora gupimisha ibiyiko nta kibazo ubwo biterwa n'urugero rw'abantu uri gushaka gukorera iki gikoma kigatekwa neza kigashya hanyuma ukakinywa iminsi 21 wikurikiranye ariko mbere yo kukinywa ukakibanziriza kurya amatunda byibura y'amoko atatu ubwo wenda ugize n'amahirwe ukabona amabara atandukanye y'amatunda nk'urugero ushobora kubona umuneke ukabona avoka ariko ukabona n'ipapayi murumva ko harimo amabara agiye asa nk'atandukanye hanyuma uburiye neza rero ugaherutsa kunywa cya gikoma ariko nyuma yo kunywa igikoma ukarya igipfunsi cyuzuye ubunyobwa mu gipfunsi akaba ariho upima ubunyobwa uri burye kuko burya dukwiye kurya ubunyobwa ariko bungana n'igipfunsi cyacu ubwo umuntu yabasha gupfumbatiza ababonye ubunyobwa bumubereye ibyo akabikora iminsi 21 byavugurura ubwenge nk'uko twabivuze ariko kandi byanavugurura imyanya ishinzwe kwibaruka kuko biranditse ngo bishobora no gufasha bikanarinda abafite ikibazo cy'ubugumba ariko iyo hajemo izi ngorane bisaba gutegereza wihanganye ndetse ugashyira no mu bikorwa andi mabwiriza arebana no gufasha izo ngingo ariko bitewe nuko uru ruhurirane rufite byinshi byabasha gukiza ingingo zibyara ndetse si ingingo zibyara ngo tubyare gusa ahubwo no gushyira kuri gahunda imihango y'abakobwa ndetse no gufasha abadamu bageze mu cyiciro cya kindi kitwa menopause aho bashobora kugira ibimenyetso byinshi kuvanga neza amafugurya hanyuma iki gikoba kigakoreshwa iminsi 21 kibanzirijwe n'amatunda kigaherukishwa ubunyobwa byafasha umubiri muri rusange.